Showbiz News Rwanda. Mu ijoro ryo kuri wa kane tariki 29 Gicurasi 2025 Rev Dr Canon Antoine Rutayisire yatanze ikiganiro cyimbitse cyayo rubyiruko ishusho y'ubuzima butajegajega bushingiye ku nzozi icyemezo cyo kwiyemeza guhinduka. Yari yitabiriye igitaramo cy'urwenya cya Jen's Comedy cyabereye muri Kigali Conference ndetse Exhibition Village ahazwi nka Camp Kigali. Ni mu gace kahariwe ikiganiro cyiswe Me Tonight aho yaganiriye na Fari Mercy usanzwe utegura ibi bitaramo. Uyu muvugabutumwa rero wamenyekanye cyane mu Rwanda yasangije urubyiruko urugendo rwe kuva akiri muto kugeza ubwo yahinduye icyerekezo ku nzozi ze zari zimurenze, aho yifuzaga rero kuba padiri bikarangira abaye pasiteri, umwarimu ndetse n'umuyobozi mu nzego zitandukanye. Impinduka rero zitangira ku bushake zikashingira ku cyemezo. Rev Dr Rutayisire wari waherekejwe n'abo mu muryango we barimo umukobwa we Isim Deborah wabaye nyampinga wiyahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda, yatangiye avuga ko nta mpinduka zishobora umuntu atabigizemo ubushake. Ati buriya ushaka guhindura ubuzima bwawe abanza nawe, cyangwa se ushaka guhindura ubuzima azabanze nawe agire ubushake, ariko ikizahindura ubuzima bwawe ni icyemezo ufata. Abantu benshi ntibatinyuka gufata icyemezo. Uyu nguyu rero yakomeje agaragaza ko ubuzima buhinduka neza iyo umuntu ashyize imbere ikinyabupfura, discipline n'umwete cyangwa se determination. Ati ukagira discipline ukavuga ngo hari ahantu navuye yose nzasubirayo, ariko kuko ibyo bintu bikomeza bikaguhamagara ukagira determination yo kudasubira inyuma, ukavuga uti ntabwo nzahagaruka. Ibyo rero nibyo bita discipline, cyangwa se ukiyemeza gukora ikintu ukavuga ati iki kintu ngomba kugikora byanze bikunze. Uko rero yaretse kuba padiri. Uyu nguyu rero Antoine Rutayisire aravuga ati jya kureka kuba padiri numvaga inkumi zose zabaye nziza mana. Mu gutanga urugero ku cyemezo cyamuhinduye, Rev Rutayisire yavuze ko ku buryo yavuye mu nzira yo kuba padiri yari yaratangiye kwiga mu seminari, ariko ageze ku myaka 19 umutima we warahindutse. Yagize ati nari nsoje amashuri yisumbuye ndeba hanze mbona inkumi zose zabaye nziza, natega amatwi umubiri wanjye nkumva harimo ibinyugunyugu byinshi, ndavuga nti uyu mubiri wanjye ni ibinyugunyugu ntabwo bizavamo. Yakomeje avuga ko nubwo nyina yamushishikarizaga kuba padiri, we yahisemo kujya kwiga muri kaminuza aho yize ibijyanye n'indimi, nyuma umwarimu ndetse aza no kwigisha muri tronkome. Ati intego zanjye z'ubuzima nazigezeho, nabaye pasiteri kandi mba na mwarimu. Kureka rero ibyaha birashoboka, ariko bisaba kumva ko ibyaha bishaririye. Mu butumwa rero bwimbitse yagejeje ku rubyiruko, Rutayisire yagarutse ku buryo umuntu ashobora kuva mu byaha nubwo byaba bimunyuze. Yatangaje ko yakiriye agakiza afite imyaka 25 nyuma yo gusanga ibyaha bitagifite icyo bimumarira. Mu magambo yagize ati iyo utarabikora biraryoha, ariko iyo umaze kubikora birashariye. Uraza ubyina bwacyo urwaye umutwe n'umufuka washizemo amafaranga. Yavuze ko umuntu atangira guhinduka neza ari uko amaze gusobanukirwa ko ibyaha atari umurongo umuganisha ku byiza. Nubwo atigeze anywa itabi, anywa urumogi, yavuze ko yagiye agira ibyaha yisangamo, ariko byaje kumurambira abona ko bidakwiye. Kuba pasiteri rero byamusabye guhara amafaranga menshi cyane. Pasiteri Rutayisire yavuze ko yagize amahirwe yo kwiga kugeza kuri doctora cyangwa se doctorate, ndetse yari afite akazi k'amafaranga menshi mbere yo kwinjira mu murimo w'ivugabutumwa. Yagize ati natangiye kuba pasiteri ahembwa amafaranga ari munsi ya 1/5 yayo yari asanzwe akora mu gipasiteri. Rero siho hantu haba amafaranga. Yibukije urubyiruko ko umwuga wa pasiteri ari umuhamagaro atari amahitamo ashingiye ku nyungu z'amafaranga. Urubyiruko rero rufite amahirwe, rukwiye kubabyaza umusaruro. Mu gusoza, Pasiteri Rutayisire yabwiye urubyiruko ko igihugu barimo gitanga amahirwe menshi by'umwihariko mu ikoranabuhanga, bityo rero bakwiye kugira ubuzima bufite intego.
yavuze ko hari benshi batazi impano zabo kandi ko rimwe na rimwe n'ababyeyi batabafasha kuzimenya no kuzibyaza umusaruro. Yasabye rero urubyiruko gukora ibishoboka byose bakagera ku nzozi zabo, ababwira ko ubushake ari bwo bwa mbere ariko ubuzima buhinduka iyo ufashe icyemezo. Dr Rutayisire Antoine ubwo yaganirizaga urubyiruko rwo muri Gene's Comedy n'icyo kiganiro yabahaye, avuga ko burya ngo kujya abe ku like ajye kuba pasiteri ni ukuvuga ngo yari yanze kuba padiri bitewe n'irari ry'umubiri wamuhamagariye kongera ry'umubiri wamuhamagariye like umubiri wamuhamagariye kutaba padiri umusaba kuba yashaka umugore akinjoyinga nk'abandi bose. Urundi ruhande kandi mu yindi nkuru ni inkuru yo bita The Ben ndetse na Masamba Intore. Umuhanzi rero The Ben na Masamba Intore bazataramira zitabira ihuriro rya Rwanda Convention USA rizahuziriza hamwe abanyarwanda 2000 barimo abatuye muri Amerika, abazaturuka mu Rwanda ndetse n'ahandi ku isi. Abahanzi rero nibo batangajwe ku ikubitiro mu gihe iki gikorwa kibura amezi make kugira ngo kibe. Hari amakuru avuga ko hari abandi bashobora kuzongerwa mu bazasusurutsa bazitabira iki gikorwa cyari kimaze imyaka 6 kitaba. Masamba rero n'urukerereza bazasurutsa bazitabira iki gikorwa ku wa 4 Nyakanga 2025, aho kwinjira bizaba ari $50 ku muntu umwe ndetse $80 kuri couple. Kizabera muri Irving Convention Center muri leta ya Texas. Ku munsi wa mbere rero w'iki gikorwa hazakinwa imikino itandukanye irimo basketball ndetse n'umupira w'amaguru. Kuri uwo munsi hazakurikiraho igikorwa cya Hobe Night cyo gusangira no gusabana. The Ben we rero azarimba ku wa 5 Nyakanga 2025. Kwinjira bizaba ari $50 ku muntu, $35 ku munyeshuri ndetse $85 kuri couple. Uwo munsi rero hazabaho ibiganiro bizibanda ku kwigisha urubyiruko ibijyanye no kwihangira imirimo, bikaba bizakurikirwa n'ibijyanye n'ishoramari bizatangwa n'urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB, urugaga rw'abikorera PSF n'ibindi bigo bitandukanye ndetse n'abashoramari bazaba baturutse i Kigali. Uretse rero ikiganiro cyangwa se ibiganiro bijyanye n'ishoramari, hazatangwa ibindi bijyanye no gukunda igihugu bizatangwa n'abayobozi bazaba baturutse mu Rwanda. Tariki ya 5 Nyakanga kandi hazabaho igikorwa cyo gusangira ndetse n'igitaramo kizaba kirimo abanzi batandukanye bazaturuka mu Rwanda n'abasanzwe bakorera muri Amerika no mu bindi bihugu birimo iby'Iburayi. Emmanuel rero Sebagabo ari mu batangije iki gikorwa mu minsi ishize, yabwiye abanyamakuru ko umwihariko wa mbere gifite ari uko cyaherukaga muri 2019 ndetse isi ikaba iri mu bikomeye by'ubukungu ndetse n'intambara. Nguko rero ngayo nguko iki gitaramo kifashe uyu mwaka. Igikorwa cya Rwanda Convention USA kizahurirana n'igihe u Rwanda ruzaba rwizihiza ku 31 umunsi wo kwibora ndetse n'ubwigenge bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nuko nguko rero bimeze. Nyeretswa Flores, ukore subscribe na follow dukurikira uherereye. Amazina yawe ninde? Ndabakunda cyane. Kiganiro nakagaruka day by day, ujyuza ugere hano wiyirebere amakuru agezweho kandi wiyumvire ibyaranze imyidagaduro nyarwanda kuri uwo munsi. Ndabakunda cyane. Ariya Kun na Kevin Kade batashye ubukwe bwa Juma Jokes i Dar es Salaam, ndetse kandi Marina yavuze urukundo yigeze gukunda umusore umwe ndetse kugeza n'uyu munsi ko bigoye kumureka ndetse akaba ataramwikura mu bwonko. Kuri ruhande Davis D yerekeje i Burayi mu bitaramo azaberamo na Dramati ndetse na DJ Neptune. Kugira ngo twinjire muri izi nkuru zombi 5 kuri 5, nitwa Flores ni Showbiz News Rwanda. Ukore subscribe kandi tukandike muri comment witwa nde kandi uherereye he muri izi nkuru zombi, igitekerezo cyawe ni iki he. Nyuma y'uko rero Marina yandagaje Kafan Govinda yongeye amusaba imbabazi. Umuhanzi rero Ingabire Marina the Ball uzwi nka Marina yavuze ku makimbirane amaze iminsi avugwa hagati ye n'umuraperi Kafan, avuga ko amusabye imbabazi ariko kandi zacikwa. Ariko nanone ndibuze no kukwereka video uyu nguyu Kafan yakoze video ivugamo amagambo akomeye cyane. Tudatinze rero ibingibi byabaye nyuma y'uko Kafan akoranye indirimbo na Marina ndetse na JC. Akaba rero uyu nguyu Kafan yababajwe nuko Marina yahise ashyira indirimbo hanze yindi ya kabiri nyine ubwo Marina yakoze ntagiye giciyemo. Iyi ngiyi ya Kafan nawe bakoranye na Marina na JC igiye hanze.
ni ibintu Khalfan nayo afata. Umuhanzi w'icyamamare Jose Chameleone yashimiye Perezida Paul Kagame kubw'impinduka zigaragara mu Rwanda kandi avuga urukundo amukunda rudasanzwe. Umuhanzi w'icyamamare muri Afurika nk'uko nabivuze witwa Jose Chameleone uri mu Rwanda aho yakoze igitaramo gikomeye muri Kigali Universe kuri wa gatandatu 24 akaba aribwo yakoze kiriya gitaramo. Akaba rero nyuma yaho yashimiye byimazeyo Perezida Paul Kagame kubw'impinduka zifatika amaze kugeza ku banyarwanda n'igihugu cye muri rusange. Ese uremeranwa na Jose Chameleone? Ese kandi witwa nde? Igitekerezo cyawe udukurikira uherereye he? Yene twa Ferry Showbiz News Rwanda.